Mwiriwe, muraho, njye nitwa Betty. Ndagushimiye wowe tugiye kubana muri iyi videwo, amahoro y'Imana abane nawe. Uyu ni wa mwanya mwiza ku babyeyi ndetse n'abitegura kuba ababyeyi wo kurebera hamwe amazina meza agezweho wakwita umwana wawe. Ku rutonde rw'ubushize twarebye amazina wakwita abana b'abahungu. Uyu munsi tugiye kureba amazina meza kandi agezweho wakwita umwana wawe w'umukobwa. Nkwibutsa gukanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibindi biganiro tuzajya tubagezaho, ukande like niba wakunze iyi videwo, niba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo ukatwandikira muri comment, nanagushishikariza kureba iyi videwo yose mpaka irangiye. Kadutangire. Ku mwanya wa 10 turahasanga izina ryiza wakwita umwana wawe w'umukobwa, Giana. Rikomoka mu Butaliyane, rikaba risobanuye ngo Imana ni inyempuhwe. Ku mwanya wa cyenda turahasanga irindi zina ryiza, Kiana. Rikomoka muri Hawaii, risobanuye ijuru. Ku mwanya wa munani turahasanga irindi zina ryiza, Kami. Rikomoka mu Butaliyane, rikaba risobanuye umuhereza. Ku mwanya wa karindwi turahasanga izina ryiza Aneri, rikomoka mu Giheburayo, rikaba risobanuye impuhwe. Kadukomeze tugere ku mwanya wa gatandatu, turahasanga izina Reina, rikomoka muri Esipanye, rikaba risobanuye umwamikazi. Twakomeje ku mwanya wa gatanu, turahasanga izina Jeyira, rikomoka mu Giheburayo, rikaba risobanuye Imana iraturinda. Dukomereze ku mwanya wa kane, turahasanga izina Skyla, rikomoka mu Kidage, risobanuye ubuturo. Dukomereje ku mwanya wa gatatu, aho dusanga izina Luna, rikomoka mu Kilatini, rikaba risobanuye ukwezi. Kadukomereze ku mwanya wa kabiri tugana ku musozo, aho dusanga izina Amora, rikomoka muri Esipanye, risobanura urukundo. Kadusoreze ku mwanya wa mbere, aho dusanga izina Ciara, rikomoka mu Gitaliyane, rikaba risobanuye umucyo cyangwa utunganye. Nongeye kugushimira wowe tubanye muri iyi videwo, nkwibutsa gukanda subscribe kugira ngo utazacikwa na videwo itaha. Murakoze.